kuba wenda umugore yabyara igitsina kimwe ntago abifitemo uruhare. Nanahugura abagabo bose barenganya abagore babo yuko babyaye igitsina kimwe rwose bo kubarenganya, kuko umugabo niwe wenyine ugira uruhare mu gitsina cy'umwana ugiye kuvuka. None umuntu afashe Bibiliya yarayirambitse ashatse ko aravuga ngo numvishijwe. Yego. Ntajya asoma Bibiliya, ntayikunda. Yego. Urayimusomera akayanga. Wamusobanura ati ibyo bintu uvuga ntabwo mbyemeye. Ariko akaza ati numvishijwe rirambwiye. Abo nibo bandi twanabonye bari gusenya ingo bakajya gushaka izindi abandi bagore abandi bagabo ngo bumvishijwe ry'Imana cyangwa se ngo babihanuriwe. Yego. Kandi ataye Bibiliya, yarayifite Bibiliya irabihakana ntibimwemerera. Uramubwiye uti dore imirongo ngiyi twasobanuraga. Umva ibyo twasobanuye kuri iyi mirongo nawe unayisomere. Utubwire wenda ahantu twavuze bitari byo. Ati ati ubwo n'ubucocero. Niyo ngo Bibiliya uri gufata n'ubucocero wiremera. Ibyo yemera byo kumva ijwi niko kuri. Kandi Bibiliya iravuga ngo ubuhanuzi bwose buza budasohora mu ijambo ry'Imana. Ubwo n'ubuyobe. Ubundi izo views zo ugira ngo ujya kuzigeraho atari amafaranga akoresheje. Ese ubundi bwo ayiguha iyo views ukayibona akakuramo ibyubaka ubugingo byamutwaye cyo. Nikibabaje akomeze gatoya, nikibabaje ni ukubona ari abantu bavuga ngo ni abakirisitu batangiza ku mande. Ubundi gitangaje tuba dushaka kugira ngo ubugingo bwabo bukire. Igitangaje nta mupagani biwabivuga. Nta wabivuga. Ni ukuri nta mupagani babivuga, ababivuga ni abanyedini. Ariko buri abanyedini ni babi. Buriya abantu bavuga ngo bamenye Imana ntibayimenye neza. Ni abagome. Kandi ubundi mu rukundo rw'Imana ahubwo nk'ikiyaga ise agushyigikira cyane kuko yumva akagutera nk'inkunga akavuga ati irivuga butumwa nirigere kure. Nk'uyu muntu uvuga ngo urashaka views ngo amafaranga, wasaga mu rusengero atanga icya 10, wasaga buri munsi atanga amaturo angana iki. Nose ayo maturo ari kujya kurindi, ari kujya ku muyobozi w'idini. Kandi wenda nandi nigifatika bamuhaye. Yesu si views. Yesu si views mu buryo bw'amafaranga. Nyine bayiteri arabayoboye ariko reviews bari kumusapotinga nyine. Views y'amafaranga. None wowe no kuri YouTube uranarebaho nta n'ubwo ubusigama nusigaho menshi. Ntari burenze nibuza 200. N'ukuri kaka. Amafaranga wanda tuvuye 200 areba ikigisho. Kizabafasha kumvisha ubutumwa bwiza, urakijijwe. Ikindi nta rindi turo tugusabye. Hari turo bagusabye. Kwa pasiteri ushobora kuba wagiye ku icaci wateze imodoka usizeyo amaturo cya 10 n'andi maturo yishimwe nayo umutima ukunze urongera urateze uratashye umva amafaranga ukoreshe. None umuntu agusanze wawe mu rugo akugeza ubutumwa mu nzu wawe wicaye iwawe gufungura ngo wumve ubutumwa bwiza hagende 200 kandi sinawagiyeho deshe nta nubwo nawagiyeho ni karega uti ni views urimo urashaka. Uwo ni umwuka winjiye mu barokore, winjiye mu bakristo muri Afrika, kuko nta mukristo wo mu diaspora uri Burayi cyangwa se n'undi muntu muri bano bazungu b'abantu bafite uruhu rwera ushobora kuvuga ngo ni views ushaka. Ahubwo dushaka uburyo bwose gushyigikira gutera inkunga. Ahubwo abanyafrika dufite umwuka wo w'ishyari. Navuga ko ari w'ishyari. Ni umwuka w'ishyari. Urumva umwuka wo kurwanya Imana utazi kuri murayirwanya. Ndagira ngo mbanze nakire umutumirwa wacu, ariko ntabwo ndumva atakiri umutumirwa ahubwo ni umusangwa ku buryo kuri TV kuko mumaze kumumenyeraho cyane atubwiriza ijambo ry'Imana. Ndabanza kumwakira rero, ikaze mukozi w'Imana Jari. Turishimye kuba tugarutse kuri channel y'Ukuri TV. Yego. Turasuhuza umuntu wese udukurikiranye. Imana imuhe umugisha. Yego. Murakoze rero kuba musuhuje abakurikira Ukuri TV. Ndagira ngo ubibwire abaza uyu munsi bakaba bakoze watangira ubibwira. Okay, amazina yanjye nitwa Jarik Ikingeneye. Hanyuma ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu
tukagira n'abana ushize twarabisobanuye dufite ibisore by'ibikura nkota dufite abana 4 ndi umukristo yego ndakijijwe hanyuma tukagira ministeri yitwa Revelation Ministry ni ministeri yagutse ivuga ubutumwa bwiza kugira ngo isi yose abemera ubwo butumwa babone ubugingo buhoraho kandi dufite intego nini cyane yo kugeza ubutumwa ku isi yose tuvana abantu mu bujiji bw'agakiza ko hari injiji nyinshi ziri muri ibi bintu by'agakiza kandi ari injiji kandi Bibiliya avuga ngo imisokojejwe Imana arayirengagije rero nego yacu nuko dufasha abantu kumva Bibiliya kuyisobanukirwa neza bakamenya Bibiliya kuko abantu benshi barayigendana barayifite ariko ntayo bazi ari nayo mpamvu hari bimwe twigisha ugasanga bashatse kubona ko hari twe twayobye kandi ibyo twigisha ari Bibiliya turimo turavuga yego cyane tunashishikariza abantu gusoma isezerano rishya rero iyo ni ministeri yivuga butumwa ku muntu wese ufite umuhamagaro tukajya kuvuga ubutumwa bwiza ikindi nuko dufite YouTube channel y'iyo Revelation yitwa Ayalon TV ikaba itambukaho ubutumwa bwiza bw'ubuhanuzi bw'igihe duhagazemo ubuhanuzi bw'igitabo cy'ibyahishuwe inyisho zo kugaruka kwa Yesu imizugo kwa Yesu inyisho zishingiye kububatse ngibingibi turimo turaganira mbega n'ubufasha buri wese kugira ngo buri wese ikicira arimo uko ahagaze akibemo ariko akijijwe sibyo niba ari umusore mu busore bwe bube bwubaha Imana niba yubatse urugo mu rugo rwe yubashye Imana niba ari umupfakazi mu rugo pfakazi nabwo bwubahisha Imana niba hari umupfagabo bahora niba ari umugabo akaba adafite umugore nabwo muri uko kuba umugabo udafite umugore nabwo byubahisha iki Imana mbega situation zose tugezemo tubashe kubaha Imana muri ibyo bihe tugezemo sibyo Pawulo yaravuze ngo ukuri dusohoyemo abari ko dukurikiza igihe duhagazemo dukurikize icyo gihe kandi twubahisha iki Imana rero kuri iyo channel habatambuka izo nyigisho zitandukanye ku bantu bagira ibibazo bakabaza murakoze cyane kubwo kwibwira abakurikira ibyo kuri TV ndagira ngo dutangire iki kiganiro ariko mbere yuko dutangira kuri iki kiganiro cy'abantu bifuza kuba bagira ingo nziza ndagira ngo dusubire inyuma ho gatoya ku biganiro twagiye dukora bivuga kuri divorce turebe commentaire bagiye batwandikira hari umuntu umwe we witwa Uwera Soline hari ikibazo yatubajije ndagira ngo ugire icyo ukivugaho aravuga ngo ariko kuki umugore ubyara igitsina kimwe maze abana bamara kuba benshi umugabo akamuta yajya ku wundi mugore akabyara igitsina yifuzaga ako kanya ibyo biterwa ni ese ni Imana ibigiramo uruhare cyangwa ni Satani ni mumbwire namenya asubiza gukira namenya asubiza guki koko ntuze ubwo kireka tugiye kwinjira mu bumenya muntu hari cyane ngo twinjire uko Imana aremye umugabo n'uburyo n'inanga yamushyize tuzi ko habyara umugabo umugore ntago ari ubyara umugabo ikindi nuko tuzi ko hari igihe umuntu ashobora kugira burari igihe n'umuntu ashobora kugira inanga imwe ugasanga afite nk'inanga z'igitsina gabo gusa cyangwa z'igitsina gore usibye ko mu bantu bageze mu mashuri menshi cyane bajya biganya numva ko hari n'ikuntu umugabo ashobora kugiramo uruhare mu kubyara iki umukobwa niba yabyaraga abahungu gusa akaba yabyara n'umukobwa cyangwa se niba yabyaraga abakobwa gusa akaba yabyara umuhungu ibyo nyabyumva ko bishoboka ngo nabyo umuntu ashobora kubikora ariko jewe ntabwo nabagaraho cyane kuko impamvu nuko nzi ko neza Imana niyo itanga urubyaro yego kandi Imana iri mu muntu yamuremeye mu ngobyi ya Edeni tuzi ko yaremye Adamu imushyiramo inanga byanga byakunda harimo inanga ngore n'inanga ngabo yego ariko nkavuga ni kuki muri iyi misi mu bihiko by'insegeye y'icuma hari igihe usanga umugabo ashobora kubyara igitsina kimwe kabari mpamvu wenda nabize bavuga yuko bishoboka ko ushobora kujyamo hari ko wabyara ikindi gitsina wenda bo birashoboka ko byanga byakunda ntabwo Imana yaremye umuntu ngo igitsina kimwe kandi inanga umuntu avukanye ugitsina gabo ni ya indi yo muri Adamu ntabwo Imana yigize ireme indi ya kabiri Imana yaremye Adamu imushyiramo inanga ngore inanga ngabo imuremera umufasha umukwiriye ari we mugore hanyuma
bagirana urugwiro kuko Imana yaremye kugira ngo bagirane urugwiro, hanyuma umugore nawe ufite kuba muremye ni nawe yamushyizemo inanga ngore, nawe umugore agira inanga, sibyo? Ariko umugore akabyara uko umugabo abigizemo iki uruhare. Umwana babyaye yaba ari Kayini yaba ari Abeli, tuzi ko aribo bana babiri bahise babyara. Yabyaye Kayini nyuma abyara Abeli, nyuma yuko Kayini yishe Abeli babyara umuhungu witwa Seti. Birakomeza urubyaro rugenda gutyo. Yaba ari Kayini yavukanye yananga yo muri Adamu, yaba ari Abeli niyo yavukanye, yaba ari Seti niyo yavukanye, kugeza uyu munsi Jarika yavukanye inanga yo muri Adamu, Simoni niyo yavukanye, nta kigeze gihinduka. Niyo mpamvu Bibiliya yatubwiraga Imana yararemye ku munsi wa mbere, irarema umucyo, ku munsi wa kabiri ireme itandukanya amazi n'intuza, mbega ku munsi wa gatandatu irema umuntu, ngo ku munsi wa karindwi iraruhuka. Kugeza n'uyu munsi Imana iracyaruhutse, ntikirema, nta bindi bintu ikirema. Bivuga ngo ntabwo rero yongeye kurema inanga, ahubwo Imana yararuhutse n'ubicaye mu bucyo bwayo, ahubwo inanga nizigenda umwana avuka akavukana iyo nanga. Rero wenda nihuse kucyo navuga aho ngaho, uti ese kuki iyo abana n'umugore we ashobora kubyara igitsina kimwe ariko yajya gusambana hirya gatoya akatabyara iki gitsina yifuzaga? None wari maribaza ngo ese ni Imana ibigiramo uruhare cyangwa ni Satani ubigiramo uruhare? Icyo nahamya nuko hose nta Mana yabigizemo uruhare, nta na Satani yabigizemo uruhare. Kubera iki? Ntabwo tubonye ko Imana yaremye umuntu ikarangiza ikaruhuka. Ubu birikora, ni ibintu biri automatique. Ntabwo Imana ikirema, nta bindi bikorwa igikora, ni ibintu biri automatique, sibyo? Urumva ko nta Mana igizemo iki uruhare. Icya kabiri, Satani nta ruhare agira rwo kugira ngo umuntu avuke, nta n'uruhare agira rwo kurema umuntu. Imana niyo yarugize cyagiye muri Edeni irema inanga, nawe nta ruhare abigizemo, ahubwo uriya mugabo niwe ubigizemo uruhare. Niyo mpamvu nyakunda kubwira abantu ngo Satani nta guteresha, iyo aguteye ntaza n'inkota, nta ntwaro yitwaza, ahubwo iyo agusanganye niyo gukubitisha niyo kwicisha, sibyo? Rero ari Satani nta ruhare, ari n'Imana ahubwo wowe ubigizemo uruhare. Icyo koza ushobora kubigiramo uruhare ugize rukaba ari uruhare ruhabwa agaciro na Satani cyangwa ruhabwa agaciro n'Imana. Biri ukoze ubikoze utandukira ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana nibiba rikwemera kujya gusambana. Niba ugiye gusambana rero urumva ibyo wagiyemo Satani arabyishimiye, ariko si utanze rwa rubyaro. Aha rero twagaruka kuri babandi wenda bavuga ngo babyiga no mu mashuri. Hari wenda birashoboka ko uyu mugabo yaba nawe ugira icyo usobanura abantu babwiraho gatoya, nawe hari umuyobozi sawa. Murakoze rero bakunzi bakurikira ibyo kuri TV. Uwera Soline ndagira ngo ngire icyo mubwira ku cyerekeranye n'iki kibazo yavuze. Yes. Tugiye muri siyanse, umugabo niwe ugira uruhare mu kudetermina igitsina cy'umwana. Reka mbivuge gutyo kubera iyihe mpamvu. Nsubiye kuri iki kibazo yabajije, reka musubize yuko uwo mugabo icyamubayeho nuko atihanganye, kuko iyo yihangana yari kumubyaraho, uwo mugore yataye yari kumubyaraho abahungu. Kubera iyihe mpamvu? Nkuko maze kubivuga yuko umugabo ari ugira uruhare mu kuvuga k'umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa. Reka njye muri siyanse musobanurire muri reproduction. Ubundi umugabo agira intanga ze ziri mu bwoko bubiri, hari X chromosome na Y chromosome, ariko umugore we ovire ye intanga ngore igira XX. Ibyo bishatse kuvuga yuko umugabo iyo atanze Y igahura na ya ntanga y'umugore ahita abyara umuhungu, kuko ni X na Y bihuye, hanyuma akahita abyara umuhungu. Iyo intangangabo zavuyemo X hanyuma igahura na za X z'umugore, niho hahita havuka umwana w'umukobwa. Ibyo byerekana ko rero umugabo nkurikije siyanse agira uruhare mu kuvuka k'umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa. Nkurikije siyanse bavuga yuko X ari nini cyane muri taye, niko siyanse ivuga. Ifite taye nini kandi no mu kugenda vitence yayo ni ntoya kuko ari nini.
Y ifite taye ntoya. Ntago mpresiza ngo ni izi ngizi, ntago nzibuka neza, navuye mu ishuri hashiyemo iminsi myinshi, ntago nzi amataye ya ukuntu zingana, ariko Y igira taye ntoya, ikaba inagira n'umuvuduko munini cyane. Ubwo rero reka mvuge kuri iki kintu yaramaze kuvuga ngo mbese umuntu yagira uruhare rwe, niba umugabo wenda ashaka kubyara umuhungu, ese hari uruhare yabijyamo kugira ngo abone umuhungu cyangwa se abona umukobwa? Tuzi yuko ku bagore bose ukwezi kwabo ku munsi wa 14 udusabo tw'umugore tuba twitegura kurekura intangangore, ariyo bita ovulation. Rero iyo habayeho guhura k'umugabo n'umugore, ndahamya neza yuko abaye ari uwo munsi byakozwe kuri ovulation ku munsi wa 14. Y kuko arizo zigira vitensi nini zitanga X kuba zagera kuri ovule mbere. Ubwo bivuge ngo habayeho guhura k'umugabo n'umugore ku munsi wa 14, amahirwe menshi hari nuko hazabyara umuhungu. Ariko nko mu gihe wenda ku munsi wa 14 habura wenda nk'iminsi nk'ine cyangwa se 3, ko bavuga yuko X zimara iminsi 3 zose zitegereje muri iterisi y'umugore kugira ngo zibone intanga zihuza nayo y'umugore. Ubwo rero bibaye harabayeho kubonana hagati y'umugabo n'umugore habura nk'iminsi 4, birumvikana ko Y zaba zapfuye. Kananone bakavuga yuko X arizo zivamo umwana w'umukobwa, zo zishobora kuba zamara n'iminsi 4. Ibyo bishatse kuvuga yuko wenda habayeho guhura k'umugore n'umugabo wenda ku munsi wa 10 ntihagire ukundi guhura kongera kubonekaho, bigaragara yuko amahirwe hari ari uko bashobora kuba babyara umukobwa, kuko za zindi zo zibyara umuhungu zapfuye, hasigaye za zindi zibyara umukobwa arizo zitegereje, arizo twabonye ko ari X chromosome. Ubwo nicyo namusobanura rero, kuba wenda umugore yabyara igitsina kimwe ntago abifitemo unuza uruhare. Nanahugura abagabo bose barenganya abagore babo yuko babyaye igitsina kimwe rwose bo kubarenganya, kuko umugabo niwe wenyine ugira uruhare mu gitsina cy'umwana ugiye kuvuka. Ubwo rero ndashatse kubabwira yuko ibyo birashoboka. Kiriya kibazo yibajije, habuze kwihangana kuriya mugabo, kuko iyo aza kwihangana agategereza yari kubyara babahungu kuri wa mugore yataye. Ndumva aricyo ngicyo namusobanuriraho. Murakoze, Imana nibaho umugisha. Reka twigarukiye ku kiganiro. None se yego, nihagira uzakubwira udukurikiranye ko ati ahubwo se ko tuyenze dusaza ari igitsina kimwe twibyarira gusa, ati ubwo nabwo habuze kwihangana. Aha ngaha icyo nasobanura ni uko nasobanuye ngendeye ku siyansi, siko bimeze. Ariko nanone two kwirengagiza yuko mu kuvuka k'umwana habamo n'uruhare rw'Imana, siko bimeze. Niba Imana rero yapanze neza yuko uzabyara abahungu cyangwa se ukabyara abakobwa gusa, aho ngaho rwose nta kintu narenzaho. Sawa, birumvikanye. Yego, njye nsobanuye kuri ibyo ngibyo mpereye kuri siyanse ikivuga. Murakoze, naho ngaho twamusobanurira. Ariko bibaye hari umuntu wabanje akabyara abakobwa gusa, yarangiza agata umugore we akajya ku nshoreke, nyuma yarangiza akayibyaraho abahungu, bigaragaza ko uwo mugabo yabuze kwihangana, yategereza no ku mugore we yari kubabyaraho abahungu. Ubundi arega nta nubwo kubyara se ngo igitsina kobwa ari igitsina gore n'igitsina gabo. Umwana wese ni umwana. Yego, umwana wese ni umwana. Wabyara abahungu gusa ni abana, wabyara abakobwa gusa ni abana, wabyara abahungu n'abakobwa ni abana, sibyo? Ntago umeze nka wa wundi utarabyaye n'umwe. Iyo ubyaye abahungu abantu baraguhemba akaza ati yabyaye, iyo ubyaye abakobwa baza kuguhemba akavuga ngo yabyaye, wabyara ngo n'abakobwa ati yabyaye. Ariko iyo ubuze n'umwe baravuga ngo ingumba ngo ntabyara. Ubwo se urumva hari ubwo bari bavuga turiya ati wapi ntiyabyaye, kandi kuba kubyara abahungu gusa. Umwana wese
ahubwo nasabira umugisha wese umuntu udukurikiranye kubyara naho kuvuga ngo nabyaye abahungu gusa murabye abakobwa gusa ibyo nta hantu bihuriye kuko nanjye ubabwira mfite abahungu gusa mfite abahungu 4 ntacyo bintwaye murashimira Imana ko yampaye urubyaro ubu se ntafite n'umwe ubuse nigenda mubona ndi kumwe n'ibisore byanjye tugenda turi kumwe ejo bikanzanira bakazana sinzaba ngize n'abakobwa cyane rwose abana bose n'abana babyara ko gusa n'abana babyara ngo gusa n'abana ubu turabwira abakristo ariko n'abapagani babyumvireho uretse no kuvuga ngo umukristo ngo umuntu agiye ngo gushaka umwana hirya ajya gusambana gusambana Bibiri ibigaragaza ko ari icyaha ariko urano gusambana ni umwanda n'umwavu n'igisuzuguriro ni ukwisuzuguza kuko ari umugabo w'umunyacyubahiro wenda n'unakirishwa ariko umunyacyubahiro ufite icyubahiro ukajya gusambana n'indaya ukajya kundi mugore icyambere wisuzuguje uriya mugore yashatse yagutaranga akagusebya ibyari icyo byose bigahinduka ze harimo no n'indangagaciro y'umugabo kuma kumenya agaciro ufite umugabo ura n'umuntu udasanzwe cya kabiri niba ukijijweho noneho rero nyurwa n'ubwo buzima urimo abo bana barahagije bari abakobwa n'udukobwa twawe gendana natwo n'utwana twawe twiza tuzakuzanira abagabo abakwe niba ari abahungu nyurwa nuko n'abana bazakuzanira bakazana ejo bazakuza kubyarira abuzukuru ubabyara abo bana bose n'abawe byose birakomoka mu maraso yawe n'ubundi tunyurwe nuko hari undi wanditse muri komanteri ntago yageze kuri YouTube channel ngo yandike komanteri ariko yaranyandikiye kuri WhatsApp yanjye yari ari muri Amerika no mu mama aravuga ngo izi nyigisho zacu turimo turatambutsa ngo ni fire message bivuga ngo ni umuriro ugutwika message z'imiriro nyine zizarimbura abantu zizarimbura abantu aranavuga ngo Imana ya muntu myongo ni impagarike nindekeraho ngo yakubwiye ngo iki yambwiye ngo ni impagarike izo fire message zanjye ngo hanyuma ngo Imana ngo ifite ifuhe ryinshi cyane ku bwa message nimo natanga mukozi w'Imana uwo muntu we wamubwira iki fire message se yavuze akanavuga ngo Imana ifite ifuhe ni ifuhe ryo kuba uri gukora ibibi cyangwa ni ifuhe ry'abandi bantu uri kubwira wenda banze kwihana ngo bave mu byo mu bibi urimo kubereka nkurikije ibyo twandikanye kuri WhatsApp yerekanaga yuko ibyo dutambutsa ari inyigisho z'ubuyobe hanyuma ngo Imana umuntu mawe mubwira ngo ni impagarike nanagerageje no kumubaza se fire message zirimo aha ngaha ni izihe wenda zimbwireho kugira ngo tube twanabihagarika kuko buriya twe turi abagenzi kandi twemerwa no kuba twahugurwa sibyo hanyuma ntiyabimbwira arambwira ngo ni ibyo ngibyo nyine Imana yamutumye yambwira ko ari fire message gutanga ubwo ngubwo arambwira ngo nta hantu ngo na hamwe ngo Imana ngo yemera abantu gutanga yewe ikintu navuga mere kuri icyo kireka niba ari we byahindukiye umuriro kireka niba iyo message ari we yokeje ahubwo ikamutwika kuko buriya hari ikintu umaze kubona ubutumwa bwa Yesu Kristo ubutumwa buva ku Mana akenshi buza ari umuriro butwika abadayimoni yego niyo mpamvu nyine n'umuntu wifitiye ibindi bintu cyangwa afite wenda n'izo mbaraga zindi iyo ubutumwa bumugezeho buramwotsa yumva nyine ari umuriro nyine ntabwo dushatse kuvuga wenda ko wenda ariko ameze ariko ngiye ndashaka kuvuga iki kintu impamvu mbivuze ni uko ubutumwa twavuze ni ubutumwa bwa nyabwo kuko twavuze Bibiliya niba rero ubutumwa tuvuze bwo muri Bibiliya bo bumutwika yaba ari izindi mbaraga afite nabo zindi z'abadayimoni ziri gutwikwa n'ubwo butumwa bwiza kuko tubona ntabwo twavuze ubutumwa ibintu twavuze ntabwo ari ibintu twavuze bivuye mu kanwa kacu twerekana turi refera muri Bibiliya sibyo twerekana reference ibyo dusobana byose niba tuba turi gusoma ni nayo mpamvu umuntu winjiye muri zingisho zirebana n'abubatsi ngo bisaba ngo winjire muri Bibiliya abantu batagira ngo ni ibyawe ivugira amarangamutima yawe ni iki se ahubwo twavuze tutavuze Bibiliya
ni bibiliya gusa twarayisomaga. Ikindi wenda ikindi kibazo nge namubonaho yaba adakunda bibiliya atanayisoma, yaba adasoma bibiliya, kuko ibyo twavuze ni bibiliya twagaragaje. None ati ni fire message, none si yo fire message bibiliya niyo yashatse kwerekana ko igiye kurimbuza abantu, kandi ari bibiliya twavuze. Reka ni bibiliya ugeze umubwira basi ngo atega amatwi icyo kiganiro cyumve, yumve imirongo twavuzemo, nawe asubiremo ayisome acukumbure. Mbo nagerageje no kubimubwira, ndamubwira ati none manza ufate umwanya ucyumve neza, hanyuma ubone wenda kuba wagereye icyumbaza ndakusobanurira. Yemwe mwereka n'umurongo ubivuga, uhamya neza yuko ibyo twavuze twari turi mu murongo wa uwo murongo, kandi twaravuzeho, niwo twavuze naho twasobanuye. Arangije aranyandikira arambwira ngo rero ngo ndimo ndiremera ngo ibicocero, ngo nkomeze mpangane n'Imana. Nibaza ese ni gute umuntu yahangana n'Imana kandi arimo arakoresha ijambo ry'Imana? Ikintu mwumvisha aho ngaho, ubundi hari abantu nzi bafashe Imana bayigira iy'umwuka gusa, ntibayigira n'ifatika. Kandi Imana iri mu buryo bubiri, iri mu buryo bw'umwuka. Imana ni umwuka ntifatika, kandi Imana irafatika. Gufatika kw'Imana ni ibi yaremye, ibi byose yaremye bigaragaza ko ifatika. Ni umuntu yaremye, kandi ngo umuntu aremye mu ishusho yayo, bigaragaza ko ifatika. Kudafatika kw'Imana ni ibyo biri tubwira ngo by'umwuka bitaboneka. Kuko Pawulo yabwiye Abaroma mu gice cya 10 ndumva ari 19, yaravuze ngo kuko ibitaboneka byayo ari byo ubasha bwayo buhoraho n'Umwana bwayo, bigaragara neza uhere ku kuremwa kw'isi, bigaragazwa n'ibyo yaremye. Ibitaboneka by'Imana ni ububasha bwayo, bikaba bigaragara. Rero uti bigaragarira hehe? Ngo bigaragazwa n'ibyo yaremye, kugira ngo tutazagira icyo twireguza. Imana kuyifata gutya tukayigira ifatika ni ibi yaremye. Kubidafatika ni ububasha bwabo buhoraho bw'ibintu bitagaragara. Icya kabiri nuko umuntu wese, icyo nashaka kuvuga nuko hari abantu benshi ba Kristo bavuga ngo barakijijwe, bashaka gufatira Imana mu mwuka gusa, bayizana no mu mubiri ngo bayifate. Ibintu byose baravuga ngo numvishijwe, ngo nahishuriwe, ngo neretswe. Bafata Bibiliya Imana yandikishije n'intoki, kuko Bibiliya nyine nayo iri mu bifatika, irafatika kandi inafatika. Gufatika kwayo nuko yanditswe n'umuntu, yandikisha ikaramu, sibyo? Yandika ibintu tuzi hano mu isi. Niba avuze ngo igiti cy'umutini, umutini urazwa. Niba avuze ngo umuzabibu urazwa. Niba avuze inzu irazwa. Niba avuze umurimo urazwa. Niba avuze imodoka nayo irazwa. Sibyo? Ibyo si ibintu bifatika. Ariko muri ibyo avuze harimo message Imana ishaka kuduha nanone mu isi y'umwuka. None umuntu afashe Bibiliya arayirambitse, ashatse gukora avuga ngo numvishijwe. Ntajya asoma Bibiliya, ntayikunda. Urayimusomera akayanga, wamusobanura ati ibyo bintu uvuga ntabwo mbyemeye, ariko akaza ati numvishijwe rirambwiye. Abo nibo bandi twanabonye bari gusenya ingo, bakajya gushaka abandi bagore, abandi bagabo, ngo bumvishijwe ry'Imana, cyangwa se ngo babihanuriwe. Kandi ataye Bibiliya, yarayifite Bibiliya irabihakana ntibimwemerera, ariko ahise ata umugore we ngo yagiye gusengera ahantu, ngo baramuhanurira ngo uriya mugore si uwawe, kubera ko yaratanze icyifuzo ngo ntabwo tubanye neza, ngo muri iyi minsi umugore wanjye ntabwo tubanye neza. Ibi nirirwa nk'ubitana nabyo, birirwa batwandikira n'abarirwa batubwira ngo tubasengere. Ati rero mu nsengero umuhanuzi akaba mugiyeho, wa wundi utarigize asoma Bibiliya nawe wafashe ibintu byose yumva ko Imana agomba kuyumva mu ijwi gusa no mwiyerekwa, yanga gusoma Bibiliya ngo yumve icyo Bibiliya Imana yandikishe muri Bibiliya. Umuhanuzi ati ndi Uwiteka, ntabwo urara umugore ari uwawe, sinjye wabahuje, rero nguhaye uwawe, muzabana iteka, uzagufasha kugera mu ijuru. Aje agata umugore we akajya gushaka undi ngo niwe ngo Imana imuhaye. Azize iki? Azize ko atasomye Bibiliya. None uyu muntu uvuga ngo ibintu ngo twigishije ngo ni fire message, mbega ni umuriro turi gutwicisha abantu ngo bazarimbuke, abikuye hehe? Kandi ari Bibiliya twasobanuraga. Icya kabiri uramubwiye uti dore imirongo ngiyi twasobanuraga, umva ibyo twasobanuye kuri iyi mirongo nawe unayisomere,
utubwire wenda ahantu twaba twaravuze ibitari byo ati ati ubwo ni ubucocero niyo ngo Bibiliya uri gufata ni ubucocero wiremera ibyo yemera byo kumva ijwi niko kuri kandi Bibiliya iravuga ngo ubuhanuzi bwose buza budasohora mu ijambo ry'Imana ubwo ni ubuyobe reka mvuge iki kintu ubundi umuntu wese usenga afite impano akaba ari umunyempano uhanura werekwa ari uwumva ijwi ry'Imana ari uhishurirwa ari ugira ibindi binabona mwiyerekwa iyo adasoma Bibiliya akunda guhanura kwerekwa mwishurirwa kurondora ubuvangirwe biba ari ubuvangirwe gusa aravangirwa kandi Satani niwe umuvangira amutereramo ibye akagira ngo ni Imana ibimuhaye kureka atasoma ibyanditswe byera ngo bijye bimubwira ngo iki kintu neretswe n'ahantu gihure n'ijambo ry'Imana ntabwo ari Imana ikizanye ni Satani ibyo Satani amuzaniye n'iby'Imana ze byose arafatana na Imana yavuze kuko byanga byakunda n'iby'Imana biza hakazamo n'ibya Satani umuntu usenga cyane akaba amasengesho menshi Bibiliya atayisoma atayikunda nawe kandi uzasanga amasengesho ye ari mu buyobe reka mbivuge no mu magambo ahini umuntu usenga adasoma ijambo ry'Imana aravangirwa umuntu uhanura werekwa uhishurirwa adasoma Bibiliya nawe ahanura ibintu by'ubuvangirwa ndasubiramo kugira ngo byumvikane neza umuntu usenga cyane adasoma ijambo ry'Imana arayoba umuntu uhanura akerekwa akarondora agahishurirwa adasoma ijambo ry'Imana aravangirwa so rero uyu muntu umbwiye jyewe arantangaje ikintangaje ni ukuba ibintu byose twavuze ari Bibiliya twavuga gusa ari nayo twasomaga ukaba waranamubwiye ati subiramo nawe usomere basi akakubwira ngo ni ubucocero ahubwo we inama namugira nasubira inyuma kuko ashobora kuba yarayobye gusubira inyuma ko ndi kuvuga nicare muri Bibiliya ayisome kandi cyane yite ku isezerano rishya kuzasanga benshi bibera mu rya kera gusa sibyo kuko numva yakubwiye n'irya kera nta ryaba bamwe kuko irya kera bo baranashakaga abagore benshi sibyo none isezerano rishya ryaje rifunga Yesu adufunga abagabo ati ntimwongere gushaka abandi bagore twe twasobanuye ese nicyo kiganiro kira cyanyuma twakoze kino cyanyuma twakoze ibindi bya mbere cyanyuma kandi twaragerageje kugaragaza ahubwo umuntu wemerewe kuba yashaka undi mugore n'umuntu wemerewe kuba yanatana ibyo byose twarabisobanuye Pawulo ari wabivuze nyine impamvu cyo yakivuzeho cyane ni uko twerekanye yuko hari abo Bibiliya yemera gutandukana aza avuga yuko ngo ni ubuyobe nta hantu Bibiliya yerekana ko abantu bagomba gutandukana nta hantu kandi turi kubamwereka nyine nicyo kibazo ahubwo buriya ndagira ngo wenda unamugira inama cyangwa se n'abandi bameze nkawe sibyo ndabizi neza yuko nawe ujya wumva ijwi ry'Imana rivugana nawe nta nama wamugira kugira ngo azajye amenya ese ni Imana ivuganye nawe cyangwa se ntabwo ari Imana ni gute yamenya nta yindi nama namugira inama namugira nuko yemera Bibiliya kuko nahise numva ntabwo Bibiliya yemera afite indi myemerere ye y'uburondozi no kumva ijwi ne no buhanuzi ariko Bibiliya simvuze ko wenda atayiyumvamo atagira n'akantu gatayiyumvamo ariko ayemera gake kuko yaba ayemera rwose kuko hari kuyemera hari no kuyemera rwose iyo aba yemera Bibiliya rwose aba yarasubiye mu byo twavuze agasoma ibyo twasomye nawe akabanza akabyumva aho kugira ngo abo umuheza nguno no kumva ko we ibyo yari afite muri we biba mu mutwe we wowe utaza kubihindura Imana yagomba gutuma ati se burya koko harambye kandi asubire ni gute se avuga ngo ntago Bibiliya nta hantu byanditse kandi ibyo yari arimo kumva ari ibyo twasomye muri none inama namugira nasubira inyuma asubire mu ijambo ry'Imana afate Bibiliya nk'uko abantu batanze ijambo ry'Imana nawe asubire amasome tikanange isubire mu byose niba dusoma 30 cyangwa 2 avuga ati ngereka nsome igice cyose numve rwandika abakora rwa mbere twasoma igice cya 7
twagaragaje ko itorero ry'ikono ryandikiye Pawulo barimo kumubaza ibirebana n'ishyingirwa kwari ugushyingirwa cyane. Barabazaga ngo niba umugabo wanjye apfuye wowe ngwire gushyingiranwa nawe ninde? Icya kabiri, ese niba umugabo wanjye dushwanye cyangwa umugore wanjye dushwanye nemere gutandukana nawe ngashaka undi mugore ngashaka undi mugabo? Iki cyari ikibazo cyari mu itorero ry'Ikorinto. Bari bari mu ingo zasenyukaga buri munsi, kumvikana mu ngo byarananiranye. Niyo mpamvu mu bibazo bamubajije ko bamubajije ibibazo bigeze nko kuri 6. Hanyuma rero iki cyari kirimo arabasubiza, abasubiza uburyo bikwiriye kugenda. Niho twabonye ko hari abantu bashobora gutandukana bitewe n'uko batari kumvikana. Siko twabisomye ku gice cya 7 umurongo wa 10. Pawulo yaravuze ngo abamaze kurongorana ndabategeka, nyamara sijye ubategeka ahubwo ni umwami wacu. None umva ibyo umwami rero abategeka. Aravuga ngo umugore ntakahukane n'umugabo we. Uwo ni umwami uri kubitegeka, kuko aravuze gusa bategeka ahubwo ni umwami. Aravuga ngo ahita yongera avuga ngo umva uko umwami avuze. Ariko rero niba yahukanye, umva gusa si umwami ubivuze. Urumva aravuze ngo bamaze kurongorana ntabwo bemerewe umugore kuba yakahukana. Ahita nanone umwami arongera avuga ngo ariko rero niba nahukanye ab'igishuba ziko. Ubuse urumva atamaze kwemera umwami atamaze kubyemera. Nk'ubu turarivuze ashobora gutafata ngaha ati barimbuye abantu. Twa tuvuze Bibiliya, nagenda hasome, niho tuvuze genda nawe wasome wumve ko atari ko havuga. Ahubwo we kugira ubuheza nguni bw'indi myemere y'idini wabayemo n'inyigisho wigishijwe ukumva ko ari ko kuri. None twe tuzanye ukuri ku ijambo ry'Imana rero. Aravuze ngo niba yahukanye nagenda abigishuba ziko. Ahita avuga ati ariko birashoboka ko nabwo utapfa kubishobora. Kugishuba ziko ni ukubaho uri umugore udafite umugabo. Ntiwemere gushaka undi, uriya muratandukanye, nagumaho mwabaho nta wundi mugore ashatse cyangwa nta wundi mugabo ashatse. Ariko Pawulo ahise agaragaza ko umwami icyo arimo aravuga ko bitapfa gushoboka bitewe n'uko umuntu aremwe. Umugabo uko aremwe ahora umubiri ukeneye umugore, umugore uko aremwe umubiri ukenera umugabo. Saba ngo niba bidashoboka ko aba igishuba ziko, niyongere yiyunge n'umugabo we. Ntabwo ari kuvuga ngo jyewe ngo wambonye nkuze ngo ngiye gushaka undi. No, garuka mwiyunge mubone kongera kubana. Ariko niba hari ikibazo kirimo hagati, kuba ari jambo avuze ngo niba batandukanye n'abigishuba ziko, nuko hagati aho ngaho Yesu ashatse kwerekana ko hari ibyago birimo kuba bagumana. Sibyo? Bashobora kwicana, bashobora guhora bacyocyorana, ugasanga Yesu agarutse asanga bari mu gucyocyorana bakabura ubugingo. None aravuze ati rero niba yahukanye ubwo nyine nagenda abigishuba ziko, ariko yikirizwe. Bya bintu byamusitiresaga bituma ahora avuga nabi, abwira umugabo we nabi, umugabo amureba nabi, amucira imanza, uvuye gusambana, wari uri mu bagore, undi ati wari uri mu bagabo, bigatuma bahora muri ibyo. Nagenda yikomiraho wenyine yikirizwa, yibera igishuba ziko, abo umugenzi ujya mu ijuru n'undi agumuko kugeza Yesu agarutse. Yesu biri bivuze. Hanyuma rero aha twose twinjira dushaka gusobanura abantu bemerewe kuba batandukana bagashaka abandi. Ibyo ni twabyinjemo tugasobanura ubuse, kandi ni Bibiliya ni hariya twavugaga. Twaravugaga twerekana n'umurongo ugaragaza yuko nyine niba mwene data utizera, sibyo, yarashatse uwizera, noneho yarangiza utizera agashaka gutana, Bibiliya avuga ngo atane, sibyo, ngo uwo nguwo wizera mwene data uwo ntaba gihambiriye kuri ya mategeko ya wa wundi baba. Aho ngaho ni n'ubundi muri iki gice cya 7 barandikiye Abakorinto kuva kuri umurongo wa 10 kumanuka hasi muri 12-13. Sibyo? Niho bagaruka nyine havuga ko mwene data niba yizera ariko utizera agashaka ko batana, bagira gute? Batana. Iyo si Bibiliya bivuze? Bibiliya kabisa. Ibyo twabiganiyeho tukareba ko uyu muntu wizeye watemere guhita avangurira dutandukana ko nizeye, cyakoze utizera we niba bishaka nta kundi yabigenza. Ariko wizera we Pawulo yaravuze ngo ashobora kumwerera imbuto agakizwa.
ye kuhita bigira urwitwazo ngo ajye gushaka undi bitewe n'irari yari yifitiye ati ngenda akijijwe rero wowe njye nawe turatandukanye ubwo na inzira yawe n'iyanjye ntabwo ari zimwe ngiye gushaka undi mwene data ukijijwe iryo ni irari ariko Pawulo yavuze ngo uwo mupagani we nashaka ko batana yego batana none se uyu murabihakana ate kandi ari bibiri bivuze kandi nanone akavuga ngo mwene data ngo babanaga ntabagihambire kuri ya mategeko ya wa undi babana ntaba akimuhambiriwe yemerewe gushaka undi icyo nicyo kintu twagiye dusobanurira abantu dukoresheje Bibiliya ntabwo twigeze tujya ibyo uvuze ni Bibiliya ntabwo ibintu uvuze ari ibyo ibi tuvuze nyine naho ngaho mu Bakorinto hari ibindi tuvuze ku ruhande ese ukoze bima abantu bareba ibi ngibi bakarangiza batera komantere bavuga ngo ni views abantu bashaka bo nta kintu wababwira aho ngaho icya mbere abantu bakwiye kumenya ni iki ngiki mu isi njya numva ni ururimi rw'icyongereza bajya bavuga ngo no man no life niko bimeze niko bavuga usibye ko ngewe ndagaruka iyo kote nkayivamo ahubwo navuga ngo no life no man nta buzima nta mafaranga udafite ubuzima waba udafite ubuzima z'amafaranga ukayashaka uti ariko ushobora gushaka amafaranga ubuzima ukabubura ya mafaranga ugasanga apfuye usa nta kintu amaze ufite ubuzima n'amafaranga urayashaka kandi akagira n'agaciro ahatari ubuzima nta gaciro k'amafaranga ahari amafaranga nta buzima nanone amafaranga nta gaciro agize gute afite amafaranga ahabwa agaciro nuko ahantu hari ubuzima ahabwa agaciro n'abantu nose abantu badafite ubuzima ninde wayakoresha wenda reka garukire gusa nyine ni ibintu bikenerana ariko hari aho bigera amafaranga akarangiza uruhare rwayo hagakurikiraho uruhare rw'Imana twebwe ibyo amafaranga akarangiye ariko amafaranga agira uruhare rw'ubuzima ku muntu cyane ntushobora kurya udafite amafaranga ntushobora kwambara udafite amafaranga ntushobora kujya kwa muganga ubyare ufite umugore wawe umujyaye kwa muganga byare mudafite amafaranga niyo yabyara nabonye ahantu henshi babafunga kugeza igihe muzishyurira umwana ugasanga yakuriye no kwa muganga ntushobora kubaka inzu udafite amafaranga ntushobora gukodesha inzu udafite amafaranga ntushobora gutega imodoka udafite amafaranga ibintu byose ni amafaranga uretse gatoya ibintu byose ni amafaranga ntushobora kuvuga ubutumwa udafite amafaranga niba ngibi turimo turakoresha n'iyi kamera dukoresha ibyo bishaka kwinjiramo izi mikoro zose ni amafaranga ibyo bishaka kwinjiramo nta nubwo naza kubaganira mikrofone ntariye ni kare umwuka se nawukura kandi ibiryo ndabigura iki amafaranga kuba nawe ukurikiranye ibyo tukoherereje ni amafaranga twakoresheje telefone ibyohereza nayiguze amafaranga kamera yabifashe biri kodinga ni amafaranga mikrofone ni amafaranga kompiyuta twakoresheje ni amafaranga none se kuki avuga ngo urashaka views ubundi izo views zo ugira ngo ujya kuzigeraho atari amafaranga akoresheje ese ubundi bwo ayiguha iyo views ukayibona akakuramo ibyubaka ubugingo byamutwaye n'ikibabaje akoreze gatoya n'ikibabaje ni ukubona ari abantu bavuga ngo ni abakirisitu batangiza ku mwanya ubundi igitangaje tuba dushaka kugira ngo ubugingo bwabo bukire igitangaje nta mupagani biwabivuga nta wabivuga ni ukuri nta mupagani wabivuga ababivuga ni abanyedini ariko buri abanyedini ni babi buriya abantu bavuga ngo bamenye Imana ntibayimenye neza ni abagome kandi ubundi mu rukundo rw'Imana ahubwo nk'ikiyaga ise agushyigikira cyane kuko yumva akagutera nk'inkunga akavuga ati irivuga butumwa nirigere kure urugero muri iki gihe coronavirus yatumye insengero zifungwa amadini yarafunze none Imana yaguhagurukije kugira ngo umugezeho ubutumwa aho yicaye hariya mu rugo yirirwa yiryamiye yirirwa mu kazi ashobora kuva gufata pause saa sita agafungura iyo telefone akumva ubutumwa bwiza none ngo ni views ushaka mu gihe ushaka ko yumva ubutumwa bwiza none si ibyo byuma bidahari yari kubwumvira hehe si nk'ibyo byose yari kubwumvira hehe nta mupagani ushaka kuvuga ibi ahubwo abapagani ari nk'ibishoboka we yakagushyikira aba ni ba banyedini bahora barwanya iterambere ry'umwuka ku muntu n'iterambere ry'umubiri kuko roho nzima
mu mubiri muzima sibyo ubutumwa urabuvuga ariko bibaye amahire nuko no muri ubwo butumwa wagira icyo usaruramo kigutunga cyane rwose kugira ngo umuntu agire ibimufasha support. ntabwo gushinga iyo cano ari intego yo gukorera amafaranga yari intego yo kuvuga ubutumwa ariko noneho nugira amahirwe ukaboneramo n'ubwo buzima biraba ari byiza. Urugero natanga Yesu mu ivugabutumwa rye Bibiliya itwereka ko yagiraga abagore barindwi babakire babaga ari abakire utagira ngo ni abantu bafeke ni babandi bitwa ngo ni abaherwe bafite amafaranga harimo n'umugore witwa Mariya ari naho Yesu afatiye ifunguro wa munsi yari iteguye gupfa. Bivuga na Bibiliya iravuga ko bari mu cyumba cyo hejuru nabo ni etage bari muri etage kuki Yesu yajyaga muri etage kwa Mariya ku mukire se wa mugani intumwa zisengera Petero agiye kwicwa mu byakozwe mu gice cya 12 ntabwo bitubwira ngo intumwa zari mu cyumba cyo hejuru ngo ziri gusenga ngabitore ngo barasenga Imana ikiza Petero urupfu yaragiye kwicwa na Herode si bari gusengera kwa Mariya none se urumva Mariya atarafite agaciro yaba ataraharitse bari gusengera he mbese amafaranga akoresheje yubaka iyo nzu se Yesu za kuki ari we yatoranyije ngo bajye bagenda urumva atarasize ikintu gikomeye. Yesu atoyije Mariya kugira ngo barajye afasha abantu. Yesu akunda kwinjira mu miryango y'abantu bakize nko kwa Simoni w'umufarisayo bahandi Mariya yaje kamusukiraho amavuta si yari umukene yabakiriye abo bagore bose Yesu yarafite ngo bahoraga bamenamo amafaranga iyo amafaranga yashiraga muri ya sawu Yuda agendanaga kuko Yuda niwe wari secrétaire niwe wari comptable w'intumwa niwe wakiraga inkunga zose bahawe mu murimo w'Imana kuko hari abantu babonaga uburyo y'urwo bagenda bakabazanya amafaranga ati mwami wacu reka tubahe mukomeze umurimo w'Imana. Yuda niwe wayabikaga rero noneho rero abo bose uko bazanaga amafaranga yabafashaga mu ivugabutumwa mu guhaha barya aho barara ntusobare kubaho bati nta kuntu bari kuba cyo kugira ngo wenda usura aka kantu gato yavuze ngo abantu bagoye barashatse abo bagore avuze ni abamufashaga mu murimo w'Imana ntabwo twavuze gushaka njye navuze ko mu bakristo yari afite mu bamwizeye hari harimo abadamu 7 biyemeje gutera inkunga igikorwa cy'ivugabutumwa bari kandi abo badamu bari abakire bashyigikira mu murimo w'Imana. none se wageze ngo batahaba ivugabutumwa yo kugenda neza ntabwo byari intumwa zageze naho zigereje ngo twasize ibyacu tubakurikira iyo waba batabona n'ibyo kurya mu nzira baba baramutaye kera ariko abamisiyoneri bose bakwije ivugabutumwa bakwije ubutumwa ku isi yose babaga bafite support y'amafaranga utagiye no kure na Paulo arabigaragaza mu nzandiko yagiye yandi izi sengero zubakwa kubera iki ni amafaranga. Abayobozi b'amadini birirwa basaba abantu amafaranga muzana amafaranga dukora igikorwa iki n'iki muzana amafaranga kandi bakirirwa bayatura. Nk'uyu muntu uvuga ngo urashaka vize ngo winjize amafaranga wasaga mu rusengero atanga icya 10 wasaga buri munsi atanga amaturo angana iki nose ayo maturo ari kujya kurindi ari kujya ku muyobozi w'idini kandi we nani n'igifatika bamuhaye Yesu si views mu buryo bw'amafaranga nyine bayite arabayoboye ariko reviews bari kumusapotinga reviews y'amafaranga none wowe no kuri YouTube uranarebaho nta n'ubwo ubusigama nusikaho menshi ntari burenze nibuza 200 n'ukuri ka amafaranga wenda tuvuye 200 areba ikigisho kizabafasha kumvisha ubutumwa bwiza urakijijwe. Ikindi nta rindi turo tugusabye hari ituro bagusabye kwa pasiteri ushobora kuba wagiye ku icaci wateze imodoka usizeyo amaturo cya 10 n'andi maturo yishimwe nayo umutima ukunze urongera urateze uratashye umve amafaranga ukoreshe none umuntu agusanze iwawe mu rugo akugezaho ubutumwa mu nzi wawe wicaye iwawe gufungura ngo wumve ubutumwa bwiza hagende 200 kandi si nawe agiyeho deje nta nubwo nawe agiyeho ni kareka uti ni views urimo urashaka
uwo ni umwuka winjiye mu barokore, winjiye mu bakristo muri Afurika, kuko nta mukristo wo mu diaspora uri i Burayi cyangwa se n'undi muntu muri bano bazungu b'abantu bafite uruhu rwera ushobora kuvuga ngo ni views ushaka, ahubwo leta ishaka uburyo bwose gushyigikira gutera inkunga. Ahubwo abanyafurika dufite umwuka w'ishyari, navuga ko ari uw'ishyari, ni umwuka w'ishyari. Urumva, umwuka wo kurwanya Imana utazi kuri murayirwanya, kuko ari nkundi yagasaba ati ahubwo niyo sapoti ukeneye ngo mufashe mu bushobozi n'umafite. Ese ni ukubona sharinga ubutumwa bakagera kure nanjye, reka musharingi. Ahubwo umwuka w'ishyari niwo wuzuye abarokore benshi muri iki gihe cya none, kuko ahari urukundo niho harangwa n'icyo kintu. Ahubwo yari gutanezezwa nuko abonye mwene se uri gutambutsa ubutumwa ko social media muri iki gihe insengero zafunze cyane rwose. Yakagombye kuba yarabyishimiye. Icyo nasobanura kuri ibyo ngibyo nuko nta kintu kimwe mu isi kidakenera amafaranga, na Yesu yarayakeneye mu ivugabutumwa. Ni intumwa ze. Bibiri tubwira mu byakozwe igice cya 5 cya 6 ngo abitorero bose ngo bahuzaga umutima n'inama, ngo kandi nta numwe wagiraga ubwiko ku kintu, ngahubwo byose barabisangiraga. Buri wese yagenda akagurisha ibyo afite akazana, n'undi akagenda kugurisha ibyo afite akazana, ngo kandi nta mukene wari ubarimo. Buri wese azanaga umutungo afite, n'undi akazana. Nose batawuzana ivuga to yari gukwira muri Yerusalemu, ryari kugera i Yudaya se, ryari kugera i Samariya se, ubuse barigeze komera y'isi? No. Ni ukuvuga ngo bazuhuzaga ibyabo bakabigabana, bigatuma nta mukene ubabamo, ivuga butumwa rikaguka. Bibiliya natubwira ngo ibyo bigatuma ngo intumwa ngo zigira imbaraga zo guhamya kuzuka k'umwami Yesu. Ngo nuko rero ngo ubuntu bw'Imana bukaba kuri bo bwose. None uyu munsi buri wese aja kuba nyamwigendaho bwikubiri, none arakubona uvuga ubutumwa, wowe wagize ishyaka ryo kugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza, ngo ni views wishakira kambe. Nyumvira n'ukuri kose imitekerezo nk'iyo ngiyo, nyumvira kandi avuga ngo ni umukristo. Navuga ngo niba nshuti yanjye, niba uri umukristo koko ukaba uri umugenzi ujya mu ijuru, menya ko mu isi nta kintu na kimwe kidakenera amafaranga. Supporting umurimo w'Imana, uretse no kuvuga ngo views, ahubwo mutere n'inkunga niba ufite ubushobozi. Naho amafaranga azabona akenewe cyane kabisa. No muri iryo vuga butumwa urimo gukora, niba se ryo nyiri gukora ubundi ari nk'ibishoboka se byagutunze. Kandi Paulo yaravuze ngo umuhinzi niwe ubanza kwenda kwimbuto cyane. Urumva, kandi ntawe ukama iyo atazagira gute, ntawe uragiye iyo atazakama, ntawe uragiye iyo atazakama. Umushumba wese afite inka nubwo yaba akorera undi ariyeranje agakama kanwa cyane da. So rero iki kintu wenda uyu mwuka wenda mvuga gutya ngo ni umwuka winjiriye abakristo, kandi bamenya ko ari umwuka mubi wo kurwanya ivuga butumwa n'ubupagani muri bo, kuko udakunda ijambo ry'Imana. Wabagezaho ubutumwa batuye ni views, kandi wenda ni message Imana rimwoherereje, kavate ntago nabifungura uyu ngo ni views ishakira, kandi ni ubutumwa Imana imwoherereje. N'ikibabaje hari n'uwanditse aravuga ngo ngewe ibi ngibi ngo sinjya mbifungura. Itekereza kabisa, ni ubutumwa Imana irimo iracisha mu bantu bayo kugira ngo bumve icyo Imana ishaka ku bantu, ngo ngewe sinjya mbifungura. Uwo muntu avuze ngo ntajya bifungura, ndamusubiza gutya, ntago ntukanye. Navuga ngo ameze nka wa mugabo witwa nta bwenge uvuga mu gatabo k'umugenzi. Buriya umunyabwenge wa nyawe nuwora akurura amakuru y'ibintu byose cyane kabisa. Ikije cyose agatacyumva, ikije cyose akacyumva agakuramo ibizima. Naho yuvuga ibisimbyumva ni uzashiduka ibyago byakakubisije utazi uburyo byakakubisije cyane rwose. Oya, uretse no kuvuga ngo mu by'Imana, umunyabwenge w'isi nuhora ashaka akora ubushakashatsi, ahora ashaka kumenya ibishya bije, niba ari ibipfu nabyo akabimenya, niba ari ibizima nabyo akabimenya, niba ari byose akabimenya. None yamara kubimenya akamenya ngo ibyago bizatera bituruka, cyangwa se muri iki gihe magazemo abapfuye ni benshi, babeshya ngo barahagaze kandi badahagaze. None ngo ngewe ngo singera nabifungura, ni nta bwenge. Niba ushaka umunyabwenge, ahubwo ibintu byose bikugezeho
iziriya linki zikugeraho ari iziza zivuga ngo ubutumwa bukomeye, ari iziza zivuga ngo Yesu aragarutse, ari iziza zivuga ngo ubuhamya bwa kanaka, fungura wumve, uzakuramo ibikugira umumaro, ibidakufite umumaro ubijugunye, kuko niko bimeze. naho niba bigucika byose ufite igihombo gikomeye, uri mu gihombo gikomeye, kuko ahubwo twanamubwira yuko n'ibyo atega amatwi ntabwo yamenya neza niba ari byo bizamugira, ahubwo wasanga nyine n'ibyo atega amatwi ngo ari nabyo bipfuye ya ndumva subiza igisubizo mumbajije, murakoze cyane. Reka dusoreze ahangaha kuri komantere zari zaranyuze kuri divorce. Mukozi w'Imana, reka tubisubikire ahangaha, hanyuma ushyire abantu b'Imana imbere y'Imana ubasengera isengesho ku muntu abantu bumvise iki kiganiro cyose dukoze. Urakoze Karibu. Uri mwiza kandi ubereye mwiza, bakubaha n'abagutegereza bose, uri data wa twese mwiza, uri intwari mu ntambara. Dusabiye umuntu wese urakurikiye iki kiganiro kugira ngo umuhe ubwenge n'ubumenyi bwinshi bwo gushishurirwa ijambo ryawe no kurikunda, kuko benshi bagendana Bibiliya ariko batitaye ku ijambo ryanditsemo. Ushoboza buri wese gukunda ijambo ryawe no kurisoma kugira ngo arusheho guhishurirwa ubwiru bwawe buvugwa mu ijambo ryawe. Ijambo ritwize mu izina rya Yesu, amen. Murakoze rero kubwo gukurikirana iki kiganiro. Imana nibaha umugisha. Shalom.